Hello friends, muri video tugiye kureba ikintu wakora ukazamura status zawe za WhatsApp ndetse turebe n'impamvu status zawe zitarebwa. Ugasanga wa posting kuri status ariko asanga cyagize views 5 cyangwa cyagize views 1 cyane hano umuntu wakirebye. Muri iyi minsi WhatsApp yabaye kimwe mu bikoresho aba businessman cyasi aba entrepreneurs bakoresha, yaba ari ucuruza yaba ari ukora ibintu bijyanye na social media, agagikoresha cyase bakifashisha mu gupromotinga cyase kwamamaza ibikorwa by'urugendo gucuruza inkweto. Uragenda ufotora inkweto ushiye kuri status, umuntu nayibona akayishima akubwire uyimugurishe. Nimba ucuruza ibikoresho by'ikoranabuhanga uragenda ufotore telefone igezweho werekana iduka ryawe. Nimba ucuruza n'ibirayi uragenda ufotore ibirayi werekana ko ufite ibirayi byiza abantu babishime. Nimba uri mu social media ukora kuri social media, uri mu TikTok uri mu YouTube, ugende ufate video yawe ya TikTok cyangwa ya YouTube yishire kuri WhatsApp abantu bayirebe nibayikunda, usanye nyine social media biri kugenda itera imbere. Rero birababaza cyane kuba ushobora gupostinga video cyangwa se ikintu runaka kuri status ugasanga cyarebwe n'umuntu umwe cyane hano umuntu wakirebye. Birababaza cyane kandi wagishize kugira ngo abantu bakirebe. Rero niyo mpamvu nahisemo kubakorera iyi video, ngiye kubereka uburyo noneho wazamura abantu bakorera kuri status ndetse urebe nikosa wakoraga byatumaga status zawe zitarebwa. Nibyo ngiye kwereka muri iyi video. Mbikora dutangira, ni muri mushya kuri Umubare Mix Max TV, tuguhaye ikaze kandi subscribe ufungura inzogera kugira ngo tujye tubana muri video zacu za buri munsi. Nimba kasanzwe tubana nawe uri agaciro, turagushimiye ko udahwema kudukurikirana. Iyi video yirikinge, uduhereze igitekerezo muri comment kandi uyikoreshe. Guys, reka rero dutangire turebe ngo ni gute noneho wazamura abantu bakureba kuri social media. Ngewe mugiye kubana ni Tuyizere Jado, mbahaye ikaze. Uraza rero imbere ya byose uraza hano kuri WhatsApp, bitewe n'ubwo ku WhatsApp ukoresha. Ushobora kubukoresha Messenger cyangwa ukoresha GB WhatsApp cyangwa ukoresha WhatsApp Business. Nimba uri gukoresha WhatsApp Business iyo wabukoresha yose, uraza WhatsApp ngiyi uyifungure. Numara kuyifungura urahita ureba hano hejuru hari uturongo dutatu, utudomo dutatu plutôt. Urahita ureba hano hejuru utudomo dutatu. Hano urahita ukanda. Numara ko hakanda urahita umanuka no ifanditse ngo settings uhakande. Numara uhakanda urahita umanuka ahantu handitse ngo privacy hano kuri kabiri, uhafungura uhakande. Numara ko hakanda uhita wihuta cyane, urahita ujya hano handitse ngo status hano. Urahita uza hano handitse ngo status uhakande. Numara ko hakanda noneho urabona hano bakuzaniye utuntu dutatu. Hari akitwa my contact, hari akitwa my contact except, hari nakitwa only share with. Utu tuntu dutatu rero dufite icyo tuvuze kuri status zawe. Nuza no kuri my contact hano birayivuze ngo nuza no kuri my contact birabivuze ngo abantu bose ufite muri telefone yawe n'abagufitiye nimero bose bazakureba status. None uzasanga ufite abantu 5,000 ugasanga bose status yabayirebye amasaha 24 cyase wenda 2,000 byayirebye. Ariko nuza nanditse ngo my contact except kano ku ka kabiri kanditseho my contact except aka, ubwo bivuze ngo bazareba abantu bose ufite bazareba status zawe ariko havuyemo abantu naka washatse gukuramo. Nuza ku kantu ka gatatu kanditse ngo only share with aka ko noneho aka ni ikibazo gikomeye. Nimba usanga status yawe iri kuri kano kantu umenye ko nta muntu umwe uzareba
status yawe. Ni ukuvuga ngo utukwa dutatu, akambere my contact, uvuga ngo umuntu wese ufite kuri telefone yawe nawe afite telefone yawe azareba status yawe. Aka kabiri ni abantu bawe bose havuyemo abantu bake ushaka wenda ko batereba status yawe bitewe n'impamvu zawe ziri private. Aha gatatu noneho ni ugusharinga ku bantu runaka, dore ko tubona dukanze kuri kano ka gatatu on share with. Ni ukuvuga ngo nidukana nanditse ngo on share with bivuze ngo abantu 670 nibo bonyine baraba bagize ute baraba bemerewe kureba status zanjye. Nivuga ngo ninkananditse ngo my contact except, hano baraba babambye ngo hari abantu bagutagomba kureba status zanjye. Noneho ninkananditse ngo my contact, abantu bose bafite nimero zanjye nanjye mfite zabo babashobora kureba status zanjye. Icyo ni ikibazo cya mbere ku muntu wagiraga status nkeya ntibabashe kumureba uko abishaka. Noneho ikintu tugiye kureba akantu kandi cy'inyongezo, dore naka aka kantu abantu benshi ntabwo tugakoresha. Ntabwo abantu benshi ntabwo aka kantu tukazi. Nuvuga ngo hano handitse ngo share my status update across my account. Hano ni ugusharinga status yawe ku zindi kuri account zawe zindi. Ugende niba ufite WhatsApp, ufite Facebook, ufite Instagram, ufite TikTok, ufite YouTube, ukawushaka gusharinga status yawe kuri izo social media zindi, ariko cyane begizije cyane kuri Facebook. Ubwo rero hano iyo uje ugahita ukanda kano kantu ukahita ugafungura, nuvuga ngo uzashiraho status direct itijya kuri Facebook yawe, kandi babizi ko kuri Facebook haba hari abantu benshi bagukurikiye. Ubwo rero nako uraza ukagafungura gutya. Iyo usanze gafunze gutya wihutira kugafungura cyo kugira ngo always share to Facebook story. Status will automatically be shared to the current audience you select on Facebook. Nuvuga ngo hano n'usharinga nukafungura kakaba icyatsi gutya, uraba wemeye ko status zawe zajye ziba shared no ku bandi bantu. Ubwo rero ntuzongeye guhura n'ikibazo cyo kuvuga ngo status zanjye ntabwo zirebwa. Igisubizo ngiki, wakoze kubana nanjye muri video. Niba video wayikunze yihereze like, uyisharinge ku nshuti zawe, uri igitekerezo muri comment. Tujye gukora subscribe ukandi kunzogera kugira ngo dushize cyane tujye tubana. Mwakoze cyane, ndabakunda.